Ngurira mpara, ntabwo nzabyemera. Basi mu mwaka uzaza. Mu mwaka? Mu mwaka nzaba narareba ikindi kijyama kinjyana. Umwaka nako tuzatwara abana, kandi umwaka nurenga nakarinda ncuya utaranjyana, ntabwo nzabyemera. Jesus! Kanuka. Jesus! Nta wundi mukobwa ndatera umutoma nk'uwo nguwo. God have mercy upon us. Wakoze Imana, urabizi mwana, ejo bundi none ndimo gutambuka najya none. Reka mbakubite muri ibintu ukuntu byambaye. Najya no nkubona hajya umukobwa, urumva? Ako mwiza ashaka. Ubwo ntabwo washinzwe. Wapi? Ndi muzima mwanjye, reka bya kunywa amatabi nabikatiye. Warabikatiye? Nakatiye ibintu bitinjiza mwana, ubu nsigaye ndi mu Usigaye cyana cya meya mwana. Usigaye mu cyana cya meya? Noneho byagenze noneho. Noneho nanjye nkimubwira ati wa mukobwa ko mbona ari mwiza cyane. Mbona ahubwo njye ndi kumutana nanjye gupanga kumusoma. Mbona nshyize mu nguni nka hari uri kubona muri nguni harayi. Aransomagura, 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 aransomagura. None cyane. Nase numva umutwe. Utu ngutu. God have mercy upon us. Kumukora mwana kubera ko nanjye ko ngira ubwoba. Nawe urabitinya. Wabigeze bitera Cyagiye njya kwa muganga njya kwivuza. Ese njya kwivuza, ubu ngubu nsigaye mbinoza. Uri kuba mwiza wallahi. Ndi kuba mwiza. Jesus! Mwiza se hari amavuta ungurira? God have mercy upon us. Nimba ufite umugabo w'umukene. Ariko wowe umukene ibiki, uzambwire njye kureba abo bakire. Wabinkora wendi guhiga bizagera aho bicemo kandi nzakwitaho, si ubyumva? Ejo bundi nutangurira mpara, ntabwo nzabyemera. Ngambwe umuntu wahereyeho. Cyane kiri kubona handi hirya nyine. Wari ufite amabono wagira ngo ni urushinge. Oya, wa wundi ufite amabuno wagira ngo yicariye ipasi. Ayisere paje. Wagira ngo sindano yabarije aho. Ni icya Sara. Oya, nkaba bakita Korodina. Kimwe Cyangwa gifite Dina. ibintu iyo kigenda. Oya, ni amabuno afite, amabuno yavuyeho. Cya Korodina. Wagira ngo yicariye ipasi. Bateye nk'ipasi hakiri ngo bivuge neza. Ariko noneho wewe, noneho ukuntu byagenze, wanyemura ni hakabyizi, urumva yaravuga ati noneho kugira ngo nabyemere, noneho twararwanye turanaharwanira no mu buriri noneho. Kubera impamvu si byo, buri gihe bakunda kuwupiga no kuva kera, ariko ubu aho nagiye God have mercy upon us. Ubuse ubu we za soni zakuvamo n'uburyo. Yicareye wagira ngo ni akadobo ka rogeri bicareye karavuramo. Mwana, nanone impamvu uriya mukobwa, uko impamvu afite inama yari afite ni uko nyine yari ameze nk'umuntu wateraga ipine. Ndakuzi ariko mwana. Ubuse iyi boro yawe niyo yabize? Hari kera, ahubwo tugende, ntabwo mubereke, tugende mbere ku bintu Iyi boro nsigaye yawe niyo ndora. yabize. Ubu warireka wowe. Reba no Ntabwo kibikora mwese n'ubizi mwana. Reba kuri kimeze. Ahubwo dore ukuntu bimeze, uzi impamvu narivuyeho no uko cyane wenyine gitubona cyuma ukuntu. Ngiye musake n'umurani itabi ndaguha 1000. Ahubwo tugende, ntabwo mubereke mwana. Ese ubundi waramugana wariburamo hano? Nta tabi ririmo mwana. Hapi mwana, nta tabi. Dore Aya ni amafaranga mwana, dore amafege we, dore umurokore, dore, dore, dore. Aya mwana buriya ni umuntu wa bimeze neza, ariko nyine Wereke mwana, nari wowe turakwemera. Reka ngende mbageze. Wowe turakwemera, wowe turakwemera. Basi mu mwaka uzaza. Mu mwaka? Mu mwaka nzaba narareba ikindi kijyama kinjyana. Umwaka nurenga nakarinda ncuya. Why are you running? Why are you running? Nuko mba nagukumbuye, navuga ngo reka ndebe umukobwa. Nkunda kandi chérie, nakubeshye, nzagukunda paka sitani yakiriye agakiza wampaye. Kanuka ariko shate. Ngukunda, nta wundi mukobwa nzakunda. Why are you running? None se man, icyo cyana cyawe kiri he? Hano imbere mama. Iwabo ni hariya hirya se? Eh, ni hariya hirya. Eh, tugende twitere. Ariko reba hariya. Nawe usigaye ufunga inguni kuriya. Ahubwo se ko wagira ngo niwe mwana. Uvugisha ukuri. Nta nawe se. Ndetse nawe ufunga inguni kuriya. Cyane njyewe ahubwo Mwese Aha tugeze turebe ibyago. Ngana gateke rishyiraho koko. Ngana. Iki cyucu gusa. Wayobera ku bantu. Mwana uyu nguyu abandi. God have mercy upon us. Umuntu uhora umbwira ngo urankunda ni wowe uvuze gutya. Ahaha, mbivuga. Murakundana se mwana? Nari mbizi. Ngo murakundana. Nyine ni bro wanjye. None se rata wowe ngo bimeze bite? Uyu ni Nyine chérie wawe. nyine Uyu nguyu ni mumenyane umukunzi, mumenyane. ngo turakundana. Udukunda turi bamwe. Nyine wowe ntiwavuga kuri bro wanjye. God have Noneho mercy wowe upon niwe us. mumenyane Tumenyane nk'abakize, njyewe wenda nk'ababyara kuko muco. Bimeze bite se? Bakwitana ariko se ubundi? Man, banyita njyewe Mugisha tu. Cyane banyita Jideo kabisa. None se uno mukobwa mwamenyanye gute? Uyu mukobwa nyine nawe mvuye gusenga hariya hirya. Tuba turahuye, turaganira, turibyana nyine. Mubwira amagambo yacu. Se oya se, kandi mwitangiye kundebera chérie wanjye nabi mutanamuntu. Oya, have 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 wa muntu. Dukoreho twumve. Oya oya oya. Ngaho murabure twumve. Mbese ni wawe. Baravuga ati umugani mu Kinyarwanda. God have mercy upon us. Kirazira Bakuranye umwana ureba. umugore ku mabuno ye atari umugore wawe. Niwe waramurongoye. Mu nzira mwana. Ntabwo twabyizera gute? Ntabwo nuko nkunda kubimubwira akitarutsa akambwira ati mwana ngo ntabwo ndakora. Ntabakuzi, wari umusazi. Ibyo byo gutera iwanyu. Ngaho reka twigendere ko nyine akwereka agiye gushaka undi mwana. Gutera iwanyu. Twigendere. God have mercy upon us.